Ibihe byiza kuri uwo muntu ko subscribe kuri Gasuku Media TV uyu no muhungu abanyarwanda Jesu kwizwa mipanga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore. Ngira ngo murabizi ko umunsi wo kwita izina kuri twebwe abanyarwanda ndetse n'abakunda Rwanda uba ari umunsi w'ibyishimo uba ari umunsi ukomeye nk'indi minsi yose. Uyu munsi wo kwita izina babanga mwabo cyangwa se abanga Rwanda bo babifata nkaho ari umunsi wundi ntazi uko umeze bitewe n'ukuntu bo badakunda Rwanda. Umuntu udakunda Rwanda ntashobora gukunda n'ibyiza bitatse Rwanda. Ibyo ngibyo nkaba mbivuze bitewe n'umugabo bita Serge Ndayizeye. Uyu Serge Ndayizeye ni kimwe mu bigo by'ibitewe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nacyo kirwanya u Rwanda ndetse kikaba kinashaka no kwangisha abandi u Rwanda. Kuri Twitter ye kanongere nyibasomere kuri Twitter ye ariko kamera amaweza kugerageza unashyira muri screen batagira ngwenda ngo ni ibintu banatoraguye. Kuri Twitter ya Serge Ndayizeye Twitter ya Serge Ndayizeye ndagira ngo nyisome. Twitter ya Serge Ndayizeye yanditse agira ati ingagi zo mu Rwanda zifite agaciro karuta agahabwa umunyarwanda. Umunyarwanda barabyuka mu gitondo kwa gatandatu wa nyuma w'ukwezi bakamukorera umuganda. Umunyarwanda barabyuka mu gitondo bakamukorera deal ya mituelle de sante kugira ngo atazarwara. Umunyarwanda baragerageza ibishoboka byose umuriro kamugeraho ayo maza kamugeraho. Uyu munsi banga mwabo Serge Ndayizeye ku bwenge bwe ati ingagi zifite agaciro kurenza akumunyarwanda. Sinzi uwo munyarwanda yavuga guwari we ariko ingagi zacu zishobora agaciro Serge. Ibyo byo ndabyemera. Kuko ingagi zacu zibera mu birungaho ziri zizana amadovize zizana ba mukerarugendo bakatuzanira iryo faranga. Serge warahari kumokera hari kumokera rya pizza anakora mu mabyi y'abazungu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ho yagiye ku yagiye kubuyera araho mu gitondo arabyutse ngo ingagi ziruta umunyarwa we ziruta Serge gusa. Ingagi zacu ziruta Serge gusa naho ubundi ingagi zacu turazikunda ni nayo mpamvu tugerageza ibishoboka byose tukazita amazina. Buri yo video no gusanga hari n'ingagi uyu munsi yiswe Serge Ndayizeye ariko se na wayita Serge Ndayizeye bitewe n'uburyo yango Rwanda burya amazina y'ingagi zacu bagenda bazihereza amazina ajyanye mbese no kukunda u Rwanda. Mubona uru Rwanda ni benshi bashaka kuba barufata pe ni benshi ariko ntibateze na rimwe kuzarufata. Ibaza umuntu ufite ibitekerezo nk'ibi bya Serge Ndayizeye akaba ngo ari ugiye gufata uru Rwanda akaba ngo ari ugiye kugumura abantu ngo ingagi zige zararusa abanyarwanda. Iyo mind ariko murimo murayumva uwo muntu wandika ibyo bintu mwe muramwumva. Serge Ndayizeye urabizi twaravuganye nubwo wantinye kuvugana nanjye ariko icyo nakubwira cyo ibintu wanditse na mahomvu nubundi byo uhora wandika buri munsi na mahomvu ariko kuri uyu munsi warengereye. Iyo ngagi uvuga ishobora kubiruta wowe nabandi mufite ibitekerezo. Iyo ngagi irabaruta ko yinjiza amafaranga mwene nacyo mutumariye uretse gusa kudutesha umutwe. So icyo nakubwira cyo Serge n'ukuri ikigoryi uri igicucu kirimarima niba ngututse uzaje kundeka mwerutse kundeka se ngiye ngo muri FBI ngo izankurikirane ubwo tuzaba tureba ndimo ndaza ndi mu nzira tuzabyisobanura nge nawe. Ikibazo no gutinya kubavugana nanjye tuzabisobanura nge nawe ubwo ari ubutumwa gutogosana ni nguhaye kugira ngo uhwiture ndetse na gucyamure kubwira ati jijuka mu mutwe wa gicucu. Iyi ni Kasuku Media TV ukore subscribe cyangwa urere.